anumwitinda kandi tumaze igihe kinini dukundana. Umukobwa yabanjije kumuhereza ururabo ararwakira, then arapfukama agiye kumwambika impeta. Umukobwa arabyanga ahita amukubita rwa rurabo mu maso. Byari bibabaje cyane, yari inkuru mbi cyane, njyewe atari njye nananiwe kubyakira. Nicyo bisobanuye ni uko iranda ntabwo yaba ariye, kuko abaye ariye ntabwo yari kwanga propose. Numva ntabwo iranda twita aribwo yaramubeshye. Oya bro, come on, mbebi ndamukunda kandi twanakundanaga. Numva kuba nakoze ibyo byose kuko nzi ko n'ubundi tugiye kubana mu mago. Namwitayeho nk'uwita ku mugore wanjye kuko yarantwitiye. Kuba mukunda ndamukunda kubera ko ari inshuti yanjye, ariko ntabwo mukunda w'umuntu nyine waza kumpropoza. Gusa byumve ko nyine ndi kumuhumuriza, nababaye cyane ariko ntabwo ngiye yampropoza. Oya ntabwo ari filime, kuko ni ibintu byabayeho, byari binasanzwe biriho yuko bakundana. Numva ntabwo yajeje gukina filime hariya. Ikintu navugaho reka nishire ari nkanjye bibayeho, nayemera kugira ngo wenda ntaza gusebya umusore cyangwa se munanjye abantu bakomeze babigendeho cyane. Kwerega kuba umuntu yakupropoze ukambara impeta ntabwo bivuze ko mugiye kubana, ushobora no kuyambara ukayikura. Ntabwo ari isezerano, ega niwo musezerana muratandukana. Ngo kwambara impeta ngiye nanu mbifata nk'ibintu bisanzwe, nayambara deni noneho naba ntamushaka nkayimusubiza, ariko nayambaye nyine mu ruhame rw'abantu. Njya nibuka umunsi nagizeho birthday, urabizi stress aba nyinshi, ngewe ntabwo nari mbizi. Naratashye nsanga mu rugo yagezeyo, ibintu byose yabiteguye, abashuti yanjye yabatumiye bahashye, hari kimwe cyose turenjoyinga. Mbese icyo kintu cyaranshimishije cyane kuko ntabwo twanararanye. Urumva nk'umuhungu ntabwo babyibagirwa ibyo bintu, kuko bwari ubwa mbere mu buzima. Nuko nako nabwira abakobwa bari mu Rwanda barekera gukinisha abasore bacu, kuko nyine urumva ni ibintu bibi cyane kuba wakinisha umusore ngo muri mu rukundo wifite abandi bantu, ukageza kugira nk'iki ngiki cyo kugupropoza ukabyanga. Urumva ni ibintu bibabaje cyane hano mu Rwanda. Yes, reka nongere mbasuhuze kandi mbifurize amahoro y'Imana aho muri hirya no hino mu gihugu, abari mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba n'iburengera bwaryo. Ntabwo turi kure cyane ya Centre Pastoral Notre Dame de Fatima, abari kuyibona duhagaze mu marembo yayo mpuye n'abantu bari bafite ururabo kandi bari bafite n'akantu baproporezamo. Ni umusore bivuga ko yari agiye gupropoza umukobwa ukirangiza ku ishuri, baramukatira bro. Reka manje nkubwire ngo sorry. Thank you. Ihangane. Thank you. Uyu mukobwa muri kumwe ni inshuti yawe? Ni umushuti wanjye. Niwe wari witwaje? Niwe wari umperekeje nk'umushuti wanjye. Reka mutangire mutubwira amazina, bakwita nde? Nitwa Iceman. Iceman, mu buzima busanzwe ukora iki? Mu buzima busanzwe ndi umucuruzi, ncururiza muri Goyiko muri floor ya gatatu. Yes, umukobwa muri kumwe, umwari mwiza, bakwita nde? Juli, umuvandimwe wawe nyine inkunga si uyibara, bigenze gute muri make? Umuvandimwe wanjye ukuntu bigenze nyine byari ibintu bibabaje cyane, nanjye byambabaje. Byari birenze kuba uri umusore ugiye gupropoza umukobwa mwari mumaze igihe mukundana, deni akabyanga kuri ku munota wa nyuma, aba ari ibintu bibabaje cyane. Bari bakundana imyaka igera muri bibiri, twe dukundanye 2 years. Nubwo nyine nkora tugiyeho muri maketi, naherekeje umusore agiye gupropoza, tugeze iyo umukobwa yanjye impeta kandi mwarimo kunanya imyaka ibiri. Wabiteguye gute? Wabitekereje gute? Igitekerezo cyo kumupropoza kiva muri class abenshi babifata nk'agatwiko, cyaje gute? Murumva umubebi turakundana, twe tumaze imyaka ibiri dukundana. Njye nabikoze nka surprise, nk'umuntu yakirangiza ishuri ambwira ko ntwitiye.
njye namupropoza kugira ngo tujye twahitira ko mu mago twibanire uravuze ngo harakanuvye neza ntumvise ngaratwite arantwitiye ahubwo anumwitinda kandi tumaze igihe kinini dukundana avuze ko namaze imyaka ibiri mukundana umukobwa azi ugagutwita inda y'amezi nkanganga hagize igihe cyane akubwiye ko mukunda abutwitiye amezi atatu watekereje kumuproposa kora akagutwitiye kugira ngo atazabyarira ahandi hantu cyangwa se ngagi wa muhite mukora uko musitware mu rugo urumva nje kubona bitekereje naravuze kuva umwana agiye kuva ku ishuri kamufatiranye atazagi wawe kabibyarirayo nje urabize mfite aho gutaha kandi hambaruyeho niyo mpamvu navuga ati kamite mutana mu mago none ntacyo yagisebetse kujya nko mu murenge twibanira bisanzwe poropoje bigenda kuri ariko wumve ngo ndababaye ubona proposa cyagenze gute cyuda na mbona proposa nabonye nyina atera ivi umukobwa yabanje kumuhereza ururabo ararwakira then arapfuka amagiye kumwambika impeta umukobwa arabyanga ahita amukubita rwa rurabo mu maso byari bibabaje cyane yari inkuru mbi cyane njyewe atari njye nananiwe kubyakira kandi ari wowe wakamwumurije kuko ari we mwagendanye byandenze kumva yuko nyine ni nabwo nanuwe kuvuga ayisima ndakumva ndacyava ngo pole uraproposye birangiye hakurikiyeho iki urumva ni agahinda ndakestara gake gake bizaza nawe kugwa nyuma kuko urumva mfite n'ikintu ijya ku mutima kuproposa umwana abanyeshuri babibona kansebya kuriya mu buzima nibwo nababara cyane wowe kuki watekereje kumuproporeza akiva ku ishuri kuko utaretse ngo amanze agende agere mu rugo yicare atuze wowe nunamutegura umunsi we umuhereze date azaza ari kuri date mwenjoyinge urumva inda ni inkuru kandi wabo babibona niyo mpamvu nese ngira ko mutware mu mago kwibane tuzajya kwirega nyuma abantu bose babanye ku isi siko bahise basezerana ngo bakore ubukwe nyuma sibyo niyo mpamvu nari nabikoze kuriya ubu ikivuyemo ni kibi cyane juda ubu se hari icyizere cy'uko iyi nda uyu mukobwa atwite yaba ariye ntabwo nabimenya kuko uriya mukobwa ntabwo tuvugana cyane ku buryo nabimenya ukurikije ibaye niba yanze kwambara impeta ku muntu uzi ko umutwitiye mufitanye igihango mamumaranye igihe ubwo bifite icyizere n'icyo bisobanuye ni uko iranda ntabwo yaba ariye uko abaye ariye ntabwo yari kwanga proposa numva ntabwo iranda twita ariye ubwo yaramubeshye lo urase ni iyawe inda ni iyanjye atari iyanjye ntabwo najya guproposa iyo ndabyizeye ufite igihamya kuko ari wowe nkurikije igihe twari turi kumwe mu matariki ashize n'igihe yabimbwiriye mbona ko ari njye nyagasani yezu hari benshi babafotoye mu muhanda mwarimu ubu nkuru igiye gusakara hirya no hino urabyitwara mute rero urumva nta kimwaro n'isoni ufite ku mutima uwedi ikimwaro kirahari ntabwo byabura guproposa umuntu umukunze mumaze tuyaze mubana mwishyurira inzu mufasha kwishyura minerivari bikarangira bigenze gutya ni agahinda ni akababaro gakabije umusekuru kubera ko wafashe inshingano z'ababyeyi kandi ukiri mutoya urumva bebi umwana afite papa we na mama we oya bro come on bebi ndamukunda kandi twanakundanaga urumva kuba nakoze ibyo byose kuko nzi ko n'ubundi tugiye kubana mu mago namwitagaho nk'uwita ku mugore wanjye kuko yarantwitiye none ikivuyemo si cyiza cyane yes ikivuyemo ntabwo ari cyiza cyane ariko birashoboka ko wenda yanenze uburyo mwabikozemo n'uburyo mwabiteguyemo weho na juda ninde wakugira inama yo kubikora gutya ni juda ni juda uyu ni umushuti wanjye urumva mba namuganije akamayide z'ukuntu naproposa umwana mu gihe nk'icyo kigezweho niyo nama yangiriye kandi juda ni umwana mwiza ntabwo yangira inama mbese ibyo mukobwa ubuse ntabwo wamushutse oya ntabwo namushutse ngewe numvaga ko biri bukunde ariko ntabwo namushutse none biranze
Kuropoleje Judas. Judas muri wanyemera. Ngira n'umuntu turi inshuti mbizi ku wanyemera. Nando ntange pass. Abakurike ayiri si Rwanda. Ture wakwiproporeje Jude. Impeta murayifite urwawo murarufite. Wakwiproporeje Jude. Jude wanyemera. Juda ubundi nkubuze inda yica umuji wakwiproporeje Juda nyagasani kandi Juda ariko nayo icyana kiri romanti ni mwiza cyane njyewe namubajije Juda wanyemera kugira icyo mvuga nyine biragoye Ntabwo uri proud birakugoye. Nyine biragoye. Kuba ufite inshuti yawe igaproposa bakamwanga akaba yakumva ko yaproposa numva ni ibintu birenze cyane. Kandi ntabwo nabyakira. Tutagerageza kuvuga uko twakita urebana n'uwo muntu muri kuvugana. Ntabwo nabyakira yuko yaza nyine umuntu yamwanga agataza kumproposa. Ntabwo ngiye nabyakira. Usiramutse umukunda. Kuba mukunda namukunda kuko yakari inshuti yanjye ariko ntabwo mukunda umuntu nyine waza kumproposa. Sabyumve ko nyine ndi kumuhumuriza nababaye cyane ariko ntabwo ngiye yamproposa impeta arayifite arayifite ururabo ararufite ahubwo ntibyo urufite ahubwo aramusabye ati Juda come on I love you so much nari kuti A na B hindi transkaraye ni wowe pe agapfukama akiri intege abigenzi aracyaye Ariko nkurikije ibintu nabonye wajyana filime muri kutwereka cyase mwadukiniye hariya byaba ari byo Oya ntabwo ari filime kuko ni ibintu byabayeho byaba binasanzwe biriho yuko bakundana numva ntabwo yajeje gukina filime hariya Iceman umwe mu basore bafite ifaranga ukaba ukatiwe ku mugaraga urasubira mu isoko umeze ute nta kundi kuba nkatiwe mu rukundo na nkatiwe mu buzima ndasubira mu isomo nkomeze nkora akazi nk'uko byaba bisanzwe you never know nabona n'undi nabona na Juda umukobwa ni benshi ku isi Juda nawe aragukati nabona n'undi ntago ntago ari we kinege mu bakobwa bo ku isi Juda amagambo atatu wabwira Iceman amuhumuriza magambo atatu nyine namubwira hasi nyine abyakire kandi yumve ko kuba umukobwa mwanjye nimubwire muri kumwe nyine amagambo atatu nakubwira umukobwa kwanze ugomba kubyakira ashobora kuba kwanze hari abakobwa benshi bashobora kuba bakwirukaho ntabwo ubuzima nyine burangiye ugomba kumuza nyine ubuzima natwe turagukunda ngo rero ngende umva nta kindi kintu narenzaho gusa azagerageze amahirwe ku wundi mukobwa niba uriya mwanze ntabwo ariwe buzima bwe ibyo ni irya mbere cya kabiri ndumva ari icyo namubwira amagambo atatu cyangwa ijambo rimwe wasaba Jude ijambo nasaba Jude nk'umushuti wanjye arabizi ni inshuti yanjye kuva kera kandi bimbayeho arabibonye njye sinkunda kugorana yakamfashije yumvisha igihumuzo cyanjye ubuzima bugakomeza twibera inshuti sonde tudago hari ikibazo cyanjye nawe nta kibazo cyanjye nawe kabisa inshuti nziza inshuti nishimira inshuti ntabwo gihita gisobanuka murakomeza ntwana komeza njyewe nta kibazo ntacyo bintwaye ufite ubusanzwe Juda komenti ku bakobwa bameze kuriya
abakobwa bize kuriya nyine kintu navugaho reka nishire ari nkanje bibayo nayemera nayemera kugira ngo wenda ntaza gusebya umusore cyangwa se munanje abantu bakomeze ba abigendeho cyane korega ko umuntu agupropose kwambara impeta ntabwo bivuze ko mugiye kubana ushobora no kuyambara ukayikura ntabwo ari isezerano ryawe ntabwo ari isezerano muratandukana ngo kwambara impeta ngiye nanone mbifata nk'ibintu bisanzwe nayambara de none naba ntamushaka nkayimusubiza ntako nayambaye nyine mu ruhame rw'abantu urabona yarakwiye kuyambara mu banyeshuri yarakwiye kuyambara urabona umusore kwa mwatekereje ku propose umukobwa agisoka muri class murabona mwatekereje neza none stress z'ikizame iyo enjoyment y'urukundo yari yone gutya nyine twatekereje neza kuko iyo umuntu agisohoka mu kizamini aba yumva nyine agiye gutangira ubuzima bwo hanze yishimye kandi twumvaga ko ikintu cyamushimisha ari ukuba nyine yamupropoza agisohoka mu kizamini ubwo nyine bitagenze neza ariko twumvaga ko aricyo kintu cya mbere cyari kumushimisha kuko stress z'ibizami yari yazivuyemo urumva rero nta kundi nyine ahise n'imodoka zirashya urahiye n'indege zirashya nubwo atoshya buri ku mazi ndatse ndahiye ikintu utazibagirwa kuri uyu mukunzi wawe yagukoreye mu buzima ibintu yankoreye ni byinshi ariko hari akantu kamwe yankoreye numva ko ngomba guhora nkibuka njya nibuka umunsi nagezeho birthday urabizi stress aba nyinshi njyewe ntabwo nari mbizi naratashye nsanga mu rugo yagezeyo ibintu byose yabiteguye abashuti yanjye yabatumiye bahashye hari kimwe cyose turenjoyinga mbese icyo kintu cyaranshimishije cyane kuko ntabwo twanararanye urumva nk'umuhungu ntabwo babyibagirwa ibyo bintu kuko bwari ubwa mbere mu buzima nibwo nyine yagumye mu rugo nawe urabyumva kurya ku mbuto njya ku gatonda usanga wambaye ubusa na fo ariko ntabwo ndagira itaha n'umuntu umaze tuyazi bro mukundana kandi nawe nta bintu bibi akwereka by'imico mibi nta mpamvu ese shaka uri kwishyira mu byiciro ntusange iranda atari iyawe njyewe nakubwiye ko nkurikije igihe yabimbwire n'igihe gishize bafude yanjye ibaye hashize amezi atatu bafude yanjye ibaye urumva rero ndumva ari njyewe kabisa ikigaragara cyo uyu muhungu ari mu rukundo ari mu rukundo cyane ndabona hano no kubyakira dusoze cyangwa hari ikindi kintu mwabwira abanyarwanda mpereye kuri Jude ikintu nyine nabwira abanyarwanda nako nabwira abakobwa bari mu Rwanda barekera gukinisha abasore bacu kuko nyine urumva ni ibintu bibi cyane kuba wakinisha umusore ngo muri mu rukundo wifite abandi bantu ukageza kugira nk'iki ngiki cyo kugupropoza ukabyanga urumva ni ibintu bibabaje cyane hano mu Rwanda iyo bagerageze basi bajye bakora ibintu bari seriye kandi n'ikindi kintu nabwira abanyarwanda bakunda igihugu cyabo kandi biyubahe mu ahantu hose baba bari no ku nkoranyambaga bagire kwiyubaha tu ayisimani bimwe mu masore acuruza muri goyiko imyenda itandukanye amasaha imikufe ibirombe n'ibindi n'ingofero n'amarinete icyo wasangiza sinakubwira ngo icyo wasangiza abanyarwanda ahubwo uretse kukubwira ngo pole kuko ntacyo kuvuga ngo ubu ngubu ufite ku mutima nafinge tuseyi kabisa reka tukubwire ngo pole sana wakenera isaha nziza kwambara neza gana muri goyiko turi kuri centre pastoral notre dame de fatima niho wadusanga mu marembo neza ya stade y'akarere ka musanze ubworoherane ni ku muhanda uzamuka mu kinigi hafi n'ikiliziya cy'abakatolike turi kumwe na lipe ya restaurant bateka neza bagabura neza turi kumwe na susa garden turi kumwe susa garden iherereye mu kizungu ni restaurant nziza cyane niba ukeneye kujyaho bookinga n'ibyo utabukinze ntabwo bazakwakira turi kumwe na litico limited igendana nayo kuva musanze ku gikeya
ibihumbi 930 no mu ntara zose bakorera mu zindi linye teacher shop muri Goyiko akora muri 5 Bosco design akora muri 4 abo bose barakwambika uberwe yawe w'umukobwa urajya kwa teacher shop wabura umusore urajya kwa Bosco designer numva ntawe ndimufatanye ibikorwa nibagiwe abandi naba nibagiye mwihangane tuzabonana ubutaha kuri 19 tubafitiye concert izabera kuri Nyamagumba playground izatangira saa 7 zuzuye kwinjira ni 5,000 ku muntu mukuru abana ni for free ubundi bakajya mu bikinisho by'abana bakabikinisha Iceman pole sana bro thank you manager Juda wakoze kwa nano umufanyimwe wacu mwihangane kandi